turabasuje cyane twongeye kubifuriza igitondo cyiza nshuti bakunzi ba Eugene Official abatwumva muri ku mugabane wa Afrika mu bihugu bigiye bitandukanye waba utwumva uri hano iwacu mu Rwanda abatwumva muri mu gihugu cya Kongo abatwumva muri mu gihugu cy'u Burundi Uganda ndetse Kenya yewe na Tanzania n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye hano ku mugabane wa Afrika reka tubabwire tuti igitondo cyiza kuri mwe mutwumva amasaha mu gitondo igitondo cyiza kandi kuri mwe mwese mutwumva muri ku mugabane wa Amerika abatwumva ro muri ku mugabane w'Uburayi ndetse na Oceania mwese reka tubabwire tuti igitondo cyiza kuri mwe mutwumva amasaha mu gitondo hanyuma kandi kuba twumva muri mu masaha nyuma ya saa sita ndetse na mutwumva muri mu masaha nyuma cyangwa se y'umugoroba reka tubabwire ngo ikaze muri amakuru ubwo birumvikana ko biraza guterwa no mutwumva muherereye nuko ingengabe yaho ihagaze twe turi mu gitondo cyo ku munsi wo kuwa kane turi tariki 19 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2024 tukaba n'ubundi nk'ibisanzwe tugarutse tuzindutse mu makuru agezweho akaba rero ari amakuru y'ibikomeje kubera hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni mu ntambara rero ikomeye cyane ikomeje guhanganisha M23 ndetse n'igisirikare cya leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri rusange tutibagiwe n'abambari bacyo turavuga igihugu cy'u Burundi ngabo z'u Burundi rwose zirimo hariya tuze kuvuga Sadeke abamiliseneri FDL ndetse n'abazarendo n'imitwe twaje intwaro yakubiwe mu cyitwa wazarendo muri iki gitondo rero n'ubundi turaje tugaruke mu duce turimo imirwano turi kuberamo imirwano muri iki gitondo turaje tuhababwire hanyuma kandi tuze no gusimbukira mu mirwano yabaye ku munsi w'ejo mu gicamunsi cyo ku munsi w'ejo tariki 18 nandi makuru yose yavugwaga cyangwa se y'ibyabaye ku munsi w'ejo hariya muri birabice ndetse nabyutse muri iki gitondo yose tukaba tugiye kugenda tuyabagezaho icyo usabwa wowe nta kindi no gukanda kuri subscribe wowe utarayikandaho kanda kuri subscribe hanyuma kandi ukande no kunzogera kugira buri ko dushyizo ikiganiro uzajye uba mu wa mbere mu kubona inkuru ikihagera hanyuma rero niba nawe waramaze kubikora cyangwa se waramaze gukanda subscribe icyo usabwa no gukanda like ndetse na share kugira ngo inkuru zacu rwose zikihagera uzajye ubona notification waramutse neza sina makosa bwakeye neza fayita wabonye ibintu bigenda neza muri iki gitondo nabonye rwose imana ikingura reka nkwifuriza igitondo cyiza rero urakoze cyane hanyuma n'ubundi turazindutse tukaba tugiye kwinjira mu makuru mu by'ukuri bikomeje kubera hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yes tukaba tuzinduwe no kugira ngo tugeze ku bakunzi bacu biri kugenda bibera muri iki gihugu cya RDC mu bijyanye rwose n'imirwano ikomeje kugenda bahuza n'umutwe M23 ndetse n'abambari b'i FARDC urumva ko rero tugiye kwageza za sake tureko ko byifashe zabwira Imana ko byari byifashije hose turagerayo ngo za Masisi naho murabyumva ntago turahatangwa amakuru ni menshi cyane abakunzi bacu cyo tubasaba gusa no kudukurikirana ubundi natwe tukababira imuzi n'umuzingo tubundi tukabahereza icyo bita idonido nta gutinza rero reka duhite duhera hano muri Rucuro ku munsi w'ejo muri Rucuro hakaba ari ahantu ari agace cyangwa se territoire yiriwemo imirwano ikomeye cyane nimvuga ngo imirwano ikomeye cyane mwumve ko ari imirwano iri ku rwego rwo hejuru dore ko iyi mirwano yasize abaturage bahunze ibice batuyemo cyangwa se bari basanzwe babarizwamo bakaba bamaze kwerekeza ahandi bitewe n'iyi mirwano yabaye ku munsi w'ejo n'imirwano rero yabereye muri biriya bice n'ubundi maze imisibiramo imirwano ndavuga ahantu bita Bukombo Gashari ndetse na bita ngo ni Gakika ukajya ahantu bita ngo ni Mushabagwe aha rero hakaba ku munsi w'ejo harabereye imirwano ikomeye cyane aho M23 yagize itya rwose igaba ibitero bikomeye cyane kuri zinyeshamba yifuza ko ziva muri biriya bice hanyuma abaturage bagasigara bari mu mutuzo hanyuma rero nkuko amakuru yatugezeho nkuko amakuru rwose atugeraho aremeza ko ku munsi w'ejo rwose iyi FDL yahuye n'akaga gakomeye cyane dore ko n'ubundi tariki 18 z'ukwezi kwa 9 2020 rwose n'icyenda cyangwa se y'icyo gihe mu myaka ya 2019 itariki nk'iyejo hashize ubwo hari tariki 18
mu by'ukuri nibwo umugabo cyangwa se uwahoze ayoboye FDLR yitabye Imana. ubwo ndavuga witwa ngo ni Sylvestre Mudacumura. Tariki 18 z'ukwezi kwa 9 2019 nibwo uyu mugabo yaje gupfa cyangwa se yaje kuraswa. Hanyuma rero ku munsi w'ejo akaba yabukaga igihe amaze apfuye. ubwo nava ko ibara anniversaire niba ariko turi bubyite sinzi, muze kunyihanganira, sinzi ikinyarwanda ndibuze kubyita, ndi gusa iriya tariki baba barimo kumwibuka abo ku ruhande rwa FDLR Foka. Ku munsi w'ejo tariki 19 z'ukwezi kwa tariki 18 z'ukwezi kwa 9 2024 FDLR Foka ikaba yibukaga witwa mu by'ukuri Mudacumura, General Sylvestre Mudacumura. Hanyuma rero M23 ntabwo yatumye ibirori byabo cyangwa se rwose uyu munsi wabo ugenda neza, kuko yabagabyo igitero gikomeye cyane. Hanyuma rero biza gutuma habaho imirwano ikomeye cyane. Iyi mirwano yabaye rero ikaba yasize mu by'ukuri muri rusange abaturage batuye mu mice y'ahantu mu duce bita ngo ni Mushabagwe, Gakika, Bukombo, Kamena ndetse no bita ngo ni Bundase cyangwa se Bundase. Ubwo bose bakaba bahunze. Amakuru akaba avuga ko rwose ku munsi w'ejo bahungiye ahantu bita muri za Tongo, nyuma yuko muri ibyo biceho imirwano ndetse akaba ari imirwano yari ikomeye cyane, dore ko ngo FDLR ku munsi w'ejo rwose yari yihagazeho byo ku rwego rwo hejuru. Gusa ariko nta cyatumye M23 itabatogonjoramo abagera kuri 18 nk'uko amakuru arimo kugenda abigaragaza. Ni umunsi w'ejo bibukaga uyu mugabo bita General Mudacumura Sylvestre cyangwa se Sylvestre Mudacumura. Uyu mugabo General Mudacumura rero wapfuye mu mwaka w'ibihumbi 2019 tariki 18 z'ukwezi kwa 9. Uyu mugabo akaba yarapfanye n'abandi basirikare bakomeye bapfanye nawe cyangwa se babanaga nawe. Aha rero bakaba mu by'ukuri bari harimo uwitwa rwose Colonel Serge wari umujyanama we cyangwa se umuntu wamubaga hafi cyane mu by'ukuri mu bijyanye no donc reka ngo wari umujyanama we ukomeye cyane. Hakaba harimo uwitwa ngo ni Majoro Gaspari. Uyu Majoro Gaspari rero akaba rwose yarakuriye ibijyanye n'umutekano we cyangwa se yarakuriye abasirikare barindaga uyu mugabo General Mudacumura. Hanyuma nundi bitaga ngo ni Colonel Soso bita rwose bakunda kwita ngo ni Sixbert. Abaro bakaba ari bo bapfanye n'uyu mugabo rwose General Mudacumura. Amakuru rero nkuko abihamya yavugaga ko uyu mugabo yaba yariciwe muri territoire ya Rucuro, akaba yariciwe muri Sheferi ya Bwito. Aha rero hakaba ari mu gace kibitaga ngo ni Makomarehe. Iyi Makomarehe rero muri aka gace ka Makomarehe ka hano muri za Rucuro niho uyu mugabo General Mudacumura yarasiwe. Hanyuma nkuko amakuru yatangajwe n'umuvugizi wa FARDC wari uriho icyo gihe, akaba yaritwaga General Leo Richard Kasongo, akaba yatangaje ko mu rukera rwo kwa 18 z'ukwezi kwa 9 umwaka w'ibihumbi 2019 aribwo uyu mugabo mu by'ukuri Mudacumura yivuganwe ndetse aza kwivuganwa n'abarwanyi ngo ba FARDC bo mu mutwe udasanzwe cyangwa se muri Special Force. Yero Special Force ikaba ari hibu akaba ariyo rwose yagabye igitero cyangwa se yakoze iyi operation biza kurangira yivuganye uyu mugabo Mudacumura. Icyo gihe rero uyu mugabo Gasongo cyangwa se Kasongo Richard Leo Kasongo akaravuze ko rwose uyu mugabo yazize kwigomeka cyangwa se rwose kwanga gutaha mu gihugu cy'u Rwanda. Hanyuma rero akarashinjwaga ibikorwa by'ubwicanyi cyangwa se ibikorwa byakorerwaga inyoko muntu hano muri Sud Kivu ndetse na Nord Kivu. Hanyuma rero ndetse n'ubutabera bwa hariya Irahi cyangwa se urukiko mpanabyaha rwa hariya Irahi mu Buholandi rukaba rwaragaragazaga ko uyu mugabo yari kuri liste cyangwa se yakarashizwe kuri liste bagomba gufatwa bakahanwa cyangwa se bakaryozwa ibyo byaha by'ikorwa by'inyoka muntu byakorerwaga hano muri territoire ya Rucuro ndetse no mu yindi territoire agiye atandukanye hano muri Nord Kivu ndetse na Sud Kivu. Uyu General Mudacumura rose n'amakosa mbibutse ko numwe mu basirikare n'ubundi
bagiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu by'ukuri bafashe baba abafatanyabikorwa cyangwa se baba ari no bashinga icyitwa FDLFK, akaba rero barizwaga mu ngabo zatsinzwe cyangwa se mu ngabo zahoze ari za Habyarimana, Juvenal Habyarimana, akaba yarabaye rwose mu ngabo zayoboraga cyangwa se zari ziri ku ngoma ya Habyarimana, dore ko yanabaye umwe mu barinzi ba Habyarimana ubwo arafite ipeti rya majoro. Hanyuma rero baje gutsindwa bahungira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, hanyuma rero agezeyo afatanya n'abandi gushinga uyu mutwe wa FDLFK. Icyo gihe rero mu by'ukuri bakiwushinga akaba yarakuriye ibikorwa bya gisirikare hano muri iyi FDLFK, hanyuma rero aza kujyaho nk'umuyobozi mukuru, n'ubundi rero akomeza kugenda ayobora iyi FDLFK kugeza rero ubwo yaje kuba umugaba mukuru cyangwa se kuba ari we uyiyobora, gusa ariko akomeza kugenda arangwa n'ibikorwa bibi. Ntandi rero mwakura amakuru nk'ayangani hano kwa atari hano kuri Jeune Official, murabizi ko rwose aho twageze cyangwa se ibintu byose tuba tugenda tubiha umurongo, ariyo mpamvu tukubwira tuti nyaboneka ntukagende udakoze subscribe ko utarayikora, kugira ngo utazajya ucikanwa n'amakuru nk'aya ngaya utasanga handi usibye hano kuri Jeune Official. Aba rero ku munsi w'ejo akaba bari bihagazeho barimo rwose baramwibuka, gusa M23 ntabwo yigeze ibaha umuda nkuko Sinamakosa akunda kuba rwose ati ni umuda, ntabwo bigeze bahabwa umuda. Abaturage bakaba bahunze Sinamakosa kuko nari mbikomojeho. Yes, abaturage ntago bari kubura guhunga bitewe n'urwo rugamba M23 yarigabye kuri zi FDL zari zisa nkaho ziri kwibuka uyu mukuru wazo rwose wabashije kuba yagwa ahangaha kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Urukumva ko rero M23 ikomeje kugenda ihiga rwose bukware uyu mutwe wa FDL ndetse n'abagenda bafatanya nawo muri rusange bitewe n'ibikorwa bibi bakomeje kugenda bakorera muri iki gihugu cya Kongo. Reka twinage ahangaha muri Masisi twababwiye imirwano ejo yahuzaga M23 ndetse na FARDC n'abambari bayo. Ubu ngubu rwose navuga ko drone zacu zitugezaho amakuru ziri hano mwabira bice zitubwira yuko M23 ngo byarangiye hari ibikoresho navuga bya FARDC byigaruriwe n'uyu mutwe, harimo na yambunda nababwiye imwari mu modoka rwose yaraswaga ndetse imwe ubwo yatwikaga indi ikaza kuraswa amapine bigatuma idasubira iyo yari yaturutse. Byatumye rero iyi ngi nayo imbunda ririmo iza gufatwa, byatumye FARDC nayo ikomeza kugenda rwose itakaza ibikoresho byinshi ku rugamba. Ni nyuma yuko nababwiye yuko rwose ari imirwano yariganjemo abamilisiyoneri, ubwo nimvuga abamilisiyoneri murabumva yemwe ndavuga n'abasadeke, dore ko ngo rwose FARDC yo bijyanye n'urugamba bakomeje kugaragaza intege nkeya, bikagaragaza ko bari ku rwego rwo hasi badashoboye guhangana na M23. Byatumye rero FARDC nisubira inyuma, abijanditse muri imirwano akaba ari abamilisiyoneri ndetse n'aba bacancoro bandi, ubwo ndavuga abarundi, mvuge aba Tanzania, n'aba South Africa, aho fighter batubwira yuko ngo aba South Africa bagera muri 7 bamaze gufatwa amatekwa ahangaha muri Sake. Ejo bafashwe amatekwa, ejo rwose bafashwe amatekwa. Bigaragara ko M23 ejo urugamba nubwo yari yagabweho igitero kiremereye, ariko ubona ko nayo isa nkaho yari yiteguye ku rwego rwo hejuru. Yaburiya ntago warwana ngo ufate matekwa, urugamba rutari rukomeye. Urumva ko nyamara n'abagabo nubwo bafashwe matekwa bari bagize kwihagarara, urumva ko bari bashamitse bari kurwana byo ku rwego rwo hejuru, kugeza ubwo M23 yabadashe cyangwa se yabafashe matekwa. Ni amakuru dukesha drone zacu ziri hariya atubwira yuko bari bazi yuko rwose ura muhanda Sake Kirorerwa ngo bari bazi ko nibura ahantu bashobora kurara araho bitazakingi. Abantu muziki zakingi ni hejuru cyane, ubamaze kuzamuka rwose witegera ahangaha za navuga za Karambi, za Karenga, usa n'uwerekeza hariya aho bita rwose
za Kirorerwa na za Kabati, bigaragaza ko rero abasirikare navuga yuko bari bagaragaje itandukaniro na FRDC, dore ko rwose bo bahari habaye guhangana ko ku rwego rwo hejuru, aho M23 nabo byabasabye abasirikare baba special force bo kuza kugira ngo batange imbaraga, kuko rwose aha muri Sake ibintu byari byabaye ibindi bakatubwira ko abagwe muri iyi mirwano rwose ngo imirambo imaze kugaragara ari abagera muri 21, ubona yuko rwose ibintu hano byari byamaze gufata indi sura, byamaze gufata indi sura. Eje imirwano hejuru rwose yari ikomeye cyane pe, yari ikomeye ari ku rwego rwo hejuru. Bivuze ikivuze ko M23 rero nayo ntabwo iramanuka muri centre ya Sake, abaturage bakomeje kugenda bavuga ati nibyo M23 iri kurwana ndetse ikagaragaza ubushake ndetse n'insinzi byo ku rwego rwo hejuru, atari ko igihe itari yamanuka muri Sake, igihe itarafata Minova, sinzi ikitegereje, dore yuko iyi Goma rwose kuba wayinjiramo bisaba kumanza wategura Sake ugategura Minova, ibice byose bigasa nkaho bijya mu gice cya M23. Ni mu gihe M23 nayo ngo mu bwirinzi bwayo ikomeje kwirinda yuko nibura ishobora kuba yakwinjira ahangaha muri Goma itagabweho igitero, ngo kuko rwose kugabwaho igitero kwayo ariyo bishobora kuba byatuma iaccelera ikaba yafata ibice bigiye bigirute bitandukanye, ikitwaza yuko ariyo yagabwaho igitero paraporo yuko bavuga yuko ariyo ikomeje kugenda isa nkaho ihungabanya agahenge cyangwa se icyo twakwita CCRF yagiye ishyirwaho n'iki gihugu cya Amerika. Ahanga muri Sake rero ejo ng'imirwano ikaba yaratuje mu masaha agera mu masaha 10 z'umugoroba, nibwo ya mirwano ya Sake yatuza, ngo nibwo imirwano niho twavuga ko bafunze sefu, ko barwana ko mona barwanye igihe kirekire kuva ku isaha 2 z'amanywa bageza saa 10 za nimugoroba. Urumva yuko hariya navuga yuko aba South Africa ndetse n'abamiliseneri bandi bose, ubwo ndavuga abacancuro n'aba bambari bose ba FRDC bashakaga kugaragaza yuko nibura bahari icyo bashoboye gitandukanye na FRDC, kuko bo bashakaga kurema icyizere muri leta ya Kinshasa. Kurema icyizere muri leta ya Kinshasa rero byari gusaba yuko barwana bakanaresista ku rugamba, ariko bikanarangira hari igice yagize ute bigaruriye. Iki nicyo bari nubwo urugamba rutaje kubahira bite nuko M23 itaje kuborohera n'akana gatoya. Ibiro bikaba byatumye ari FRDC ari abamisenere bayo bose birangira rwose babaye kimwe, dore ko nta gace n'akanaka ngo babashije kwigarurira, dore ko nuko kuresista burya kuresista kwiza no kuresista ari ukagira agace waka uwo muhanganye, cyangwa se ukagira amateko abufata, cyangwa se ukagira icyo ugaragaza icyo bita iminyago, ukagira iminyago ugaragaza yuko wagize ute yuko wanyaze uwo uhanganye nawe. Ubwo rero ibingibi bikaba bitaje gukundira FRDC ndetse n'abambari bayo, dore ko M23 hariya rwose nayo ikomeje kugenda iba akasamutwe, dore ko idakomeje kugenda yorohera FRDC ndetse n'abambari bayo, dore ko ikomeje kugenda ibica umusubirizo ndetse ikabaka n'ibikoresho bigiye bitandukanye. Ni nyuma yuko rwose M23 yiteguye ivuga yuko buri kintu cyose gishobora gutamba hariya igomba kuba yakigirute yakihereza cyangwa se yakigarurira, dore ko nayo rwose ivuga yuko yiteguye ku rwego rwo hejuru. Ariyo mpamvu ivuga ngo kuba iri hariya itamanuka muri Sake hari ibintu byayo iri kwitegurira, kandi ikaba bitegurira mu centre ya Sake, ahubwo igomba kubitegurira mu nkengero, ubwo ndavuga ari mu Makawa kwa Madimba ndetse na za Kimoka, ubona ko ari ahantu hitaruye iyi centre ya Sake. Ni nyuma yuko navuga ba FRDC ndetse n'abambari bayo ibyo bari gutegura byabo, navuga ko ibyinshi ari kubitegurira hano za Bambiro, ariko bikanarangira bifeirinze, dore ko ibyo ari gutegura byose umugambi wayo uri kujya ubapfubana ntaho baragera. Ni nyuma yuko bitazabwera Imana ejo twe tuzi yuko bitewe n'imirwano yari hari fighter, twari tuzi yuko ahangaha naho M23 ishobora kurara muri za Minova, bitewe n'umuvuduko bari kurwanira aho twabyiye uwo bita Juste wahaguye warukuriye navuga special force ya FRDC, waruyoboye rwose za Anaconda zari ziri hariya, twababwiye ko hari n'amato yambutse agiye gutanga musahada, nuko aya mato yagiye gutanga musahada ntabwo yigeze agera ku kiwanja, ntabwo yigeze ajya aho bari kurwanira. Aya bageze hara za Gitembo bazamuka ku maguru,
bageze aho bita za Mucibo, niho amakumva yabamanuye abageze za Minova, ariko ntibagera aho urugamba rukubera. Atese niye mpamvu batagejejwe aho urugamba rukubera, nuko bagejejwe muri Minova, abari basa nkaho bari ku rugamba basa nkaho bamaze gukora icyo bita guporinga. Bari baporinze. Ni nyuma yuko M23 nayo twe twababwiye ko hari abandi basirikare bavuye za Mushaki bari kumanuka Karuba bagira ngo bamanuke zashesha mu muhanda, nabo baramanutse, ariko amakuru dukesha drone zacu nabo ngo ntago bigeze bagera kuri field. Ubwo ndavuga muri Bweremana aho rwe rwambikanye, dore ngo ko bageze harazabu ko bati bashinga imizi aho ngaho, bitewe nuko ngo babonaga urugamba aho rugeze bashobora kuba rugiye gusa nkaho ruba ruhagaraye gato, nibura bakongera kugira ute, bakongera kuba barwana igihe FRDC yaba igize ute, yaba yongeye kugaba ibitero, dore yuko FRDC yari yamaze gusohoka muri Bweremana, yamaze kugera muri Minova. Ariko M23 yirinda kugera muri Minova. Donc ejo ya 23 yabasohoye muri Bweremana ibageza muri Minova, ibinjiza muri Minova, ariko yinjira muri Minova. Nyuma ko iyi Minova ari centre irimo abaturage benshi, ikabirimo n'impunzi nyinshi, urumva zaje zituruka za Karuba, baturuka za Kiruku, baturuka za Bweremana, za Shasha, za Bukobati, za Mushaki. Mushaki se buriya bose ntibagerayo, ariko nabo bagera biturutse n'ahantu itagera itavarega, bagerayo bitewe nuko wenda bashobora kuba nk'abimushaki bashobora kuba barahungiye Karuba. Karuba y'umuventuri ikahakubita bakavayo bakamanuka za Shasha, Shashi kamanuka bakaza ahangaha za Minova. Nabyo birashoboka cyane. Abaza Kabase bose bakaba ari hano za Minova, naho ubona yuko M23 kwinjira muri Minova bitewe n'abaturage barimo benshi cyane, naho navuga ko ariyo mbogamizi ikomeje kugenda bahura nayo, kuko ubona yuko izi nkambi zikomeje kugenda ziba muri aya masantre, zikomeje kugenda ziba navuga imbogamizi kuri M23, kuko M23 ntabwo ishaka kugira ngo yice abaturage, kuko urabona yuko FRDC yo kurwanira mu baturage ntacyo bitwara, nta nicyo biyibwiye, ahubwo yo igira ngo irwanire muri abaturage kugira ngo nibura babone ibirego byo kurega M23 yuko yakoze icyo nakwita ibyaha by'intambara, bitewe nuko arwaniye mu baturage. Akaba ariyo mpamvu na M23 twahoraga tuvuga impamvu itinjira muri iyi centre ya Minova, ariko nta makuru ngo nuko harimo abaturage benshi cyane, kandi M23 idashaka kuba yahungabanya umutekano w'abaturage. Ubwo sinzi strategy bazakoresha kugira ngo Minova nabo bayinjiremo badahutaje umutekano w'abaturage. Urumva yuko naho ejo Bweremana nariko hapfuye abatari bakeya, dore ko abagira ngo kuri 32 bagize gutya rwose bakaba barasigaye muri mirwano, nyuma yuko hari higanjemo aba mercenaires bari barahangaha muri Bweremana, dore ko n'abarundi bose ngo bari benshi cyane, ngo n'aba mercenaires barimo bapfuye, nabo barimo bapfuye. Umva yuko rero hariya ibintu ntago byoroshye nagato. Mu mirwano rero yahuzaga FRDC ndetse n'abambari bayo, yahuzaga FRDC ntago imirwano ihuza, ni imirwano yashamiranyaga cyangwa se yahanganishaga, yahanganishaga FRDC ndetse n'abambari bayo no mutwe wa M23. Twavuga yuko bitigeze biza kuba byiza ku ruhande rwa FRDC ndetse n'abambari bayo, dore ko byanarangiye bakubiswe nk'uko bisanzwe bizwi muri rusange. Hanyura se n'amakosa mbere ko twinjira muri iki gihugu cy'u Burundi, naho amakuru ahari rwose arakomeye cyane n'akasamutwe. Nyemera gato cyane tubanze duce hano iwacu mu Rwanda, mbabwire ko mu karere ka Gatsibo, rero mu murenge wa Remera, ahagana ku munsi w'ejo hashize tariki 18 mu masaha y'isa 11:40 haguye imvura yivuganjemo n'umuyaga, yari imvura idasanzwe, imvura nyinshi cyane. Iyi mvura rero yahise ahagana ku isa y'isa moya. Iyi mvura ikaba yasize ngo insina ziri muri umurenge wa Remera, ngo ni ahantu hahingwa urutoki rwinshi cyane, izi nsina zose zikaba zagiye hasi ku butaka bitewe n'uburemere cyangwa se n'imvura yaguye ku munsi w'ejo. Abaturage rero mu masaha y'umugoroba n'ubundi bakaba bari kubabonaga rwose imvura ishobora gukomeza kugwa, ndetse iyi mvura ikaba yasize yangije byinshi cyane. Gusa ibindi byinshi bikurikiye bitewe nuko iyi nkuru tugeze mu masaha n'ijoro, ubwo mu kanya turaza kubikurikirana, tuze kubagezaho amakuru y'idonido ahagana mu masaha rwose ya mu gitondo, cyangwa se mu gihe muri update time. Hanyuma rero n'amakosa
twinjire mu gihugu cy'u Burundi nk'uko inkuru irimo irangiraho nuko uwitwa Evariste Ndayishimiye akomeje gukoranisha cyangwa se kugira inama rwihishwe namwe mu bajenerali b'igisirikare cy'u Burundi hano muri Repubulika ya Demokarasi muri Repubulika y'u Burundi mu gihugu cy'u Burundi, aho rero ngo ku munsi w'ejo ngo bakoze indi nama rukokoma. Iyi nama rero ikaba ngo ishobora kuza gusiga ikoze impinduka muri iki gihugu cy'u Burundi, aho uwitwa Guillaume Bunyoni umaze igihe kitari gito afunzwe ndetse yarakatiwe gufungwa burundu agize atya rwose akababarirwa nyuma y'uko bikomeje kugenda bibigaragara cyangwa se bigaragara ko uyu mugabo ashobora kuba yarabitsemo ubwoba ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye. Ndagira ngo iyi nkuru tuyigendemo gake cyane tugende tuyisoma tuyibagezaho, hanyuma tugende tunasesengura. Icyo usabwa gusa ni ukuntiza umwanya ukantega amatwi ubundi nkayikuvira imuzi n'imuzingo. Ndabizi ko ikinyarwanda cyane ntabwo ari cyiza cyane rwose mu misomere, ariko nzi neza ko iyo umuntu aneza amatwi sinama ko arabyumva pe. Ubwo rero nkaba nkubwira nti nyaboneka ntega amatwi kugira ngo twibanire muri amakuru, wumve ese Bunyoni bimeze bite ibya Bunyoni, ese ibindi bigagaho ni ibiki. Ubwo rero byose ngiye kubikuvira imuzi n'imuzingo kuri iyi nkuru ikomeye cyane tuba twateguriwe na drone yacu iri hano muri iki gihugu cy'u Burundi, hanyuma natwe tukaza tuyibazarira kugira ngo tuyibagezeho. Hanyuma ngo iby'aya makuru urumva byamenyekanye nyuma y'uko mu mpera z'icyumweru gishize Perezida Evariste Ndayishimiye yahuriye mu nama yabwihishwe cyangwa se yabaga rwihishwe. Mu cyumweru gishize yabukoreye inama rwihishwe, n'ubundi yahuriyemo na bamwe mu ba generali bakomeye bo mu gisirikare cy'u Burundi. Ni inama yabereye mu rugo rwe ruherereye muri komine ya Kibimba ho mu ntara ya Gitega. Urumva hari inama yabereye ni muri komine ya Kibimba mu ntara ya ya Gitega. Bamwe mu bajenerali bari bitabiriye iyi nama ni generali urumva navuga ni umugaba mukuru w'iki gisirikare cy'u Burundi, yitwa rero General Prime Niyongabo, witwa General Jeva Ndirakobuca. General Jeva Ndirakobuca usanzwe ari minisitiri w'intebe, hakaba rero witwa General Etienne yitwa General Etienne Ntakarutimana Steven wahoze akuriye ubutasi bw'u Burundi. Hakaba harimo uwitwa Generali Gabriel Nzigama Tibia wahoze ayobora ibiro bya perezida mu by'ukuri inkuru nziza na Ndayishimiye. Urumva nawe yitabire inama n'uwitwa General Joseph Ngendabanka wahoze ashinzwe gukura no kubika ibikoresho bya polisi. Kugura no kubika, yahoze ashinzwe kugura no kubika ibikoresho bya polisi. Abandi ba generali harimo witwa ni General Christophe, hakabaho witwa General Christophe akaba akuriye polisi, hakaba witwa Generali Sinzabaraho Joshua Atanazi nawe yarahabaye, witwa mu by'ukuri Emmanuel Miburo nawe yarahari. Bakaba baragize iyi nama ikomeye cyane. Iyi nama rero ikaba yarabereye mu rugo rwa Evariste Ndayishimiye nk'uko nari maze kubibabwira. Iyi nama rero ngo ikaba yigaga ku bijyanye n'amakimbirane amaze iminsi arimo arabera hano muri iki gihugu cy'u Burundi, by'umwihariko hano mu muryango cyangwa se mu shaka rya CNDD FDD. Aha rero bakaba banarebaga uwitwa Reverien Ndikuriyo usanzwe ari umunyamabanga w'iri shaka rya CNDD FDD uko yitwara cyangwa se nuko ibintu bihagaze, dore ko byigeze kuvuga ko rwose yaba nawe ari kuvugwaho ibijyanye n'amakimbirane
gusa rero nibyo baganiragaho ku munsi w'ejo. Ikindi rero baganiraho kidasanzwe ngo nuko baganiraga ukuntu byashoboka bakabagira batya bakababarira witwa Guillaume Bunyoni, uyu mugabo wafunzwe ngo akekwa cyangwa se ari guteka bivugwa ko ngo yashatse guhirika ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye, nawe ejo ngo ku munsi w'ejo rwose bakabigaga kubyiwe rwose bakavuga bati reka turebe niba yahabwa imbabazi. Gusa kugeza ubu ngubu iyi nama yizwe cyangwa se yabaye rwihishwe, ikaba tutigeze tumenya niba koko bambemeje ko uyu Guillaume Bunyoni bari buze kumurekura. Gusa ariko niba batangiye kwicara bagaterana nk'abajenerali ndetse na perezida, urumva ko bose nabavuga rikijyana, twavuga ko uyu Guillaume Bunyoni ashobora kuza gufungurwa, dore ko uyu mugabo Guillaume Bunyoni rwose bivugwa ko ngo kuba igitoro hano mu gihugu cy'u Burundi cyarahagaritswe ari ukubera yafunzwe, ngo ni umugabo umwe mu bagabo bari bakomeye cyane hano muri iki gihugu cy'u Burundi, nava ngo bo ku rwego rwo hejuru. Hanyuma rero ngo hari n'ingabo ibihumbi bigera kuri 5 nanone biri gutozwa rwihishwe mu by'ukuri hano muri iki gihugu cy'u Burundi. Ibihumbi 5 ngo bikaba biri gutozwa by'abasirikare, ngo ni igikorwa kitigeze kibaho mu myaka 20 ishize hano muri Repubulika y'u Burundi cyangwa se muri iki gihugu cy'u Burundi. Ngo ntago byari byakigeze bibaho aho bashobora gutoza igisirikare rwose cyangwa se ibihumbi 5, ngo ibihumbi 5 kabiri kwitegura kurwana. Ese biri kurwana mu bimeze bite? Reka nabyo tubibavire imuzini muzingo. Umwe muri abo ofisiye bari gutozwa hariya mu gisirikare cy'u Burundi, wavuganye n'ikinyamakuru cyangwa se watanze amakuru, yavuze ko hari amakuru y'ibanga ridasanzwe ari mu gisirikare cy'u Burundi. Muri iki gihugu hariho amashuri, hariho ngo amashuri 6 arimo gutorezwamo abo basirikare. Imwe ngo ni ikigo cya Kamabenda, harimo kampu Mabenda, hakaba harimo icyitwa Mutukura, cyitwa Mutukura Cyankuzo cyangwa se Cyankuzo, bwibarizwa muri Cyankuzo. Hakaba harimo icyitwa Bururi, icyitwa Bururi n'irindi shuri rimwe riri ahantu bita ngo ni Kamwaro. Hakaba harimo icyitwa ngo nibura buri shuri ryigisha abagera kuri 800. Urumva buri shuri ngo ryigisha abagera kuri 800. Bivuze ngo igisirikare cy'u Burundi kiragira ngo cyakire abasirikare bashika hafi ku bihumbi 5. bakomeje basirikare donc bakomeje kugenda biyongera. Abasirikare gutozwa rero abenshi bakaba bari gutozwa ibijyanye n'imirwanire idasanzwe, aho ngo bari gutozwa kugira ngo bafashe igihugu cy'u Burundi mu bijyanye n'intambara sinamakosa. Urumva ko abarundi bakomeje gutegura intambara. Ni mu gihe mu minsi yashize amakuru avuga ko, reka manze nkomeze hangaha, amakuru avuga ko Uburundi bufite muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abasirikare barirwa mu bihumbi 10, gusa Perezida Evariste Ndayishimiye akaba yifuza ko bagera ku bihumbi 20. Urumva intambara yabo uri kumva ko bashaka gukomeza kwitegura hano muri Kongo kugira ngo amafaranga RDC imwishyura yiyongere. Baba farasirikare gutozwa barashaka kugira ngo boherezwe he hano muri RDC kugira ngo amafaranga Evariste Ndayishimiye akomeze kuyongera. Niyo mirwano arimo kugenda ategura. Urumva Uburundi kandi buravugwaho kuba buri mu myiteguro y'intambara, mu gihe mu cyumweru gishize
havuzwe amakuru y'uko bwo buri kwitegura gufatanya n'umutwe wa FDL ndetse na FRN mu mugambi wo guhirika ubutegetsi cyangwa se wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Ni nyuma y'iyi nama yo kunoza uwo mugambi yahuriye mu ntara ya Kibitoki cyangwa se yabahurije mu Kibitoki naho bita ngo ni Kanyanza. Igisirikare cy'u Burundi ndetse kikaba cyarahuye n'abarwanyi bamwe basirikare b'u Burundi akaba barahuye n'abarwanyi barizwa muri iyi mitwe bategura uyu mugambi. Izi ngabo ziri gutozwa rero urumva ko zirimo gutozwa kugira ngo bongere muri Kongo, bafiteho nk'ibihumbi 10, bongere ibindi bihumbi 10 bibe 20, amafaranga neva ayabone muri make ameze nk'uri gutera ubwatsi kugira ngo azagaburire inka umukamo wiyongere, kuko urumva ko amafaranga azahita ayongererwa. Yizi ngabo nta nubwo rwose zibigisaba ngo zijye mu bindi bihugu kugarura amahoro, ziri kwibera hano muri Kongo kuko bari gutanga amafaranga. Abandi bakaba bari gushakisha ukuntu bazafatanya n'ubundi na FRN ndetse na FDLR guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Ibyo rero ni muri bikomeje kugenda bitegurwa n'iki gihugu cy'u Burundi. Yes, ni bikomeje kugenda bitegurwa n'iki gihugu cy'u Burundi, bigatuma rero rwose ngo abasirikare bo i Burundi bakomeza kuzanwa ahangaha muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo rwose obita Evariste Ndayishimiye akomeze kugenda yigwizaho amafaranga y'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka dusimbukire Masisi no ntago ibintu bimeze neza, dore ko muri ijoro ryakeye rwose ibintu ntago byari bimeze neza n'akana gatoya, dore yuko hari agace kamwe rwose ngo harimo hasigaye inka za Wazalendo zacuruzwaga na Wazalendo zari zarakuwe mu bice bya za Kagusa, mu bice bya za Kirorerwa, bakazizana ahangaha Kabiru ngo rwose hari isoko ry'inka ry'Abazalendo, ndetse ngo akaba ari abatembo bazaga kuzigura baturutse muri Warikare, dore ko rero ngo muri iri joro nyuma ko M23 izi nka yaje kuzifata ikaza kuzigarurira nyuma yuko zari zaribwe n'aba basirikare ba Wazalendo ndetse na FARDC, bakazishyira ahangaha za Kabiru, dore ko hari igikuyu cy'umushefu bita Hamuri, dore ko iki gikuyu ngo nicyo cyari cyarabaye isoko, niko cyari cyarabaye isoko rwose. Nyuma yuko rero M23 izi nka yabashije kuzigarurira, ariko ikaba itari yagafashe umwanzuro wo kuzigeza kuri ba nyirazo, ubwo ndavuga abaturage bari barazatswe baharaza Kagusa, za Rumeneti ndetse na za aho bita za aka gace kandi ni za Rushinga. Izi nka rero dore yuko zari zikomeje kugenda zibahangaha, ni muri ya gahunda kugira ngo bakomeze kugenda batega izi FARDC ndetse na Wazalendo mu buryo bwo kugira ngo barebe ko bazagaruka kwigarurira izi nka. Rero ngo muri iri joro ryakeye mu masaha y'isambiri n'igice naho bagarutse, ariko ngo bari bayoboye no bita General Tuungane, vandimwe rwose nayo yigize akara kajyaye. Bakaba ari abasirikare ba Wazalendo ndetse na FARDC bari bayoboye no bita Gentil Tungane, uyu rwose ni General autoproclamé arazwi cyane hariya haraza Gatoyi, niwe waje akuriye abasirikare bari basa nkaho baje kugira ngo bigarure izi nka, nyamara bakaba bari bazi ko navuga zirinzwe na M23, ariko ngo bakaba bari baje ari igitero simusiga, bazi yuko bagiye guhangana n'izi M23 zirahangaha ziri gucunga izi nka, ubundi bakazirasa barangiza inka bakazambutsa za Gasheberi. Ibi rero ntago byaje kubahira, dore ko basanze M23 iri hakurya ya Rushoga. Abantu bazi hakurya ya Rushoga, iyo umaze kuva Kabiru yo wambutse ikiraro, hari umusozi uhari uzamuka winjira mu muhanda uturuka za Bikenke winjira Mpanamo. Aka gasozi niko M23 yari irimo, niko yacungiragamo, navuga icyo twakwita nka patrouille imwe yakorerwaga, nyamara inkazo zabaga hakuno Kabiru muri iki gikuyu cy'uyu mushefu bita Hamuri. Uyu Hamuri abatamuzi ni chef de groupement ni chef de groupement wa groupement ya Bashar Kaembe, akaba ari rwose warukuriye ahangaha, akaba yari afite igikuyu. Iki gikuyu rero yiwe kikaba cyari cyaragizwe isoko
rya Wazalendo bacururizagamo izi nka nyuma y'uko isoko twari tuzi yuko ryabaga hariya za Gasheberi. Aba rero baje kugwa navuga muri ambush M23 dore ko uwo bita Tungane rwose ngo we yari yasigaye za Bikenke dore ko yari yanze kuza kuko yarazi yuko M23 itajya yiburira, yari yuko ishobora kuba yagira gutya ikaba ya muri gasura. Yaje gusigara za Bikenke rero abandi bakomeza rwose kuza bishongoye baza kugwa muri ambush M23 aho ngabagera muri 18 babashije kugwa muri ambush nyuma yuko bari bazi yuko baje kwigarurira izi nka zabo. Navuga bari barambuye abaturage bakagizijyana nibara bakajya kuzigurishiriza za Gasheberi, byanarimba bakazimanura za Rwashi ndetse na za ahanga za Nyabyondo akaba ari bajya kuziremeshereza. Dore hano ko byananiranye nyuma ko M23 yazibatesheje ikabirukaho bagahungira za Gasheberi. N'ibintu rwose abaturage bahangaha bari bamaze iminsi bavuga yuko bishobora kuzaba nyuma yuko M23 izi nka nazo ntabwo igeze zikura ahangaha, yakomeje kugenda izirekera ahangaha mu buryo bwo kugira ngo barebe yuko izi FARDC ndetse na Wazalendo zishobora kuba zaza kugira ngo zibe za kwigarurira izi nka, ariko M23 ikazibacungiraho kugira ngo irebe yuko yababona. Ni navuga ko ari tirufu M23 ikomeje kugenda ikoresha dore ko no mu ijoro ryejo bundi ariko yabikoze mu gihe yicaga abasirikare barenga 22 bagaragaye, abandi bagera muri 6 bakaza kuboneka nyuma hariya Zabuku ni mu nkengero za Muheto, nyuma yuko naho bari baje bazi yuko bagiye kwimura inka za General Mayanga, ariko naho bakagwa muri ambushe ya M23. Ukumva M23 nyuma yuko kubirukaho bikomeje kugenda bigorana kubera bakomeje kugenda bigira abaturage bagera mu gice kirimo abaturage nabo bakaba abaturage. M23 nayo yarazatereka tubihorere tuzajya tubarindira ahangaha, ni mujya muzi ko mugiye kuza gutwara izi nka niho tuzajya tubabonera ubundi tubone kubakorera ibyo twakagombye kubakorera. Urumva ko fighter ahangaha muri Masisi naho abasirikare b'uyu General Tungane nabo ntago baje guhirwa nyuma ko bari bazi ko bagiye kwigarurira izi nka, bari baribye abaturage ariko bakaza gusanga M23 ikiziryamyeho ikikomeje kugenda ibategereje kugira ngo irebe yuko yababonera hafi. Ya urumva ko rwose ntabwo biri kugenda bibahira, bari gutegura ariko bagasanga bisanze bari mu mutego wa M23 nkuko biri kugenda bigaragara. Rero rwose tukaba twavuga ko M23 ikomeje kugenda ibakoramo akazi ndetse gakomeye cyane, aho iri kubatega amatungo cyangwa se kubatega inka kubera ko izi neza ko aba bagabo n'ibisambo barambura bagira bate, bityo rero nayo ikavuga iti reka none kugira tubafatishe tubatege aya matungo hanyuma tuze kubacakira cyangwa se tubone uko tuza kugenda tubakuraho. Hanyuma rose n'amakosa mu mujyi wa Goma naho ku munsi w'ejo cyangwa se ku mugoroba washize ibintu ntago byari byoroshye naka na gato, kuko nubundi kakavuye ubundi kahabaga cyangwa se kagaragaraga no muri uyu mujyi wa Goma, aho ndetse biri kuvugwa ko rwose nubundi ibijyanye n'akavuga karakavurumva ko bari bavuye mu rugamba bakubitiwe hirya no hino, barashwe abandi bakomeretse barimo kuzana inkomere. Hanyuma ngo ku munsi w'ejo ngo bakaba hano muri umujyi wa Goma bivuganye abaturage bagera kuri 2 rwose basanzwe mu muhanda, rwose ngo abaturage bakaba basanzwe muri iki gitu muri urukerera ngo bapfuye cyangwa se baguye hariya mu muhanda. Rero ngo bakaba bashobora gukekwa ko ngo bashobora kuba bishwe n'izi ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndavuga FARDC yavuga ku rugamba yatsinzwe. Yes, ni ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bikomeje kugenda birangwa n'iki gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bafatanyije n'abise Wazalendo, aho bakomeje kugenda rwose muri Goma bakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi nyuma yuko ku rugamba rwose bakomeje kugenda bakubitwa ku rwego rwo hejuru. Aho hano muri Goma rero fighter ngo bagize gucya binaga na hariya ku bacuruzi bacuruza amatelefone ariko ya occasion ngo nari amatelefone aba yarakoze, aho bagize gutya rwose bahita tora binagamo rwose ngo amatelefone yose barayikorera ntibasigamo n'imwe rwose. Aho navuga abaturage navuga bari bacuruzaga amatelefone nabo bakomeje kugenda bamagana ibikorwa ndetse ngo yemwe no kugenda bakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi harimo no kwica abaturage b'abakongomani. Ibintu rero navuga abaturage batishimiye naka nagatoya, aho bakomeje kugenda bagaragaza yuko FARDC ndetse n'abambari bayo bakomeje kugenda babangamira abakongomani
abakongomani n'abakongomanikazi bitewe n'ibikorwa bari gukora. Ni muri tukabihuza n'ibyo wa mudepite yavuze yuko rwose kuba izi ngabo zidahabwa ibikwiriye aribyo bikomeje kugenda birangwa n'urugomo, dore yuko ngo yavuze yuko nta musirikare ugomba kuburara cyangwa ngo abe yakwicwa n'inzara nyuma yuko afite intwaro urumva. Ibi rero bikaba bikomeje kugenda bishyirwa mu bikorwa nyuma yuko rwose izi ngabo za FARDC zikomeje kugenda zikora ubwambuzi ndetse n'urugomo ndengakamere babikorera abakongomani. By'umwihariko ahangaha mu mujyi wa Goma rero ibintu bikomeje kugenda bifata indi sura, dore ko abaturiye uyu mujyi yukubise icyumvirizo bakubwira ati rwose dufite akarengane, turi guhohoterwa ku rwego rwo hejuru, turi gukorerwa akarengane katigeze kabaho rwose mu gihe icyo ari cyo cyose. Navuga rero ko bita Peter Kirimwami sinzi ngari gutekereza iki kuri abasirikare biwe, dore yuko iyo mujyi wa Goma ho bakomeje kugenda bawuvutsa umutekano. Ya urumva rero ntabwo ibintu byoroshye na gatoya. Hanyuma bihagaze bite n'ubundi hano muri za Masisi haramutse hate ko ntabwo urakira update zaho muri iki gitondo? Urabona haracyari kare kugira ngo drone ziguhereze ibyaramutse bivugwa, biba bigoye sibyo yenda nk'amakuru tuba twakiriye nk'ayo masaha 2, 3, 4 bitewe na situation ibihari. Ariko ubu ngubu mu gitondo ho urabona haracyari kare kugira ngo duhereze abantu amakuru muri iki gitondo, ari kubyuka ari kuvuga biba bisaba ko drone manza yaguhereza amakuru. Ahubwo reka dusimbukire Butembo. Ubwoba ni bwinshi mu baturage, dore ko abaturage none bari kuvuga ko M23 ishobora kuba yaramaze kudeborda ikaba imaze kugera hafi y'umujyi wa Butembo. Nyamara nubwo uyu mujyi wa Butembo ukomeje kugenda ugaragara yuko M23 nawo ukeneye, abaturage mwumve ibintu bari gutangaza muri uyu mujyi wa Butembo. Jambo grupe bake huku kama seku kama mgrupe mtonekana wa kujua Ngereza kosi Ngereza kama M23 imefika, naomba raforo ifike kwanza huku. M23 imeingia tukereve inatufika kwa pa muvile ya Butembo deja, sai wamefika deja. Kama warifika usiku njo watu warenda visite maneno na ketu ni hayo, ni M23 yo imefika inikala kuchile chitwa pale cha Lubwe njo kwenye nikala grupi hamtakosa wa kujua Ngereza kameme njo vile me kabisa elfu kila mtu kwenda na tayarishi. M23 imeingia mnasablage me tuko naomba elfu isifike mvile ya Butembo, isiingie Msandre vile rie elfu inaishia tu pembeni. Ikifika Msandre vile na tawara tumeshindwa, elfu tu ifike tu pembeni kambi rudiria tu kule, isiingie mvile ya Butembo. Rudiria tu kule elfu rafore ya kukia chunga kwanza. Faita uruvi umuturage n'umuturage uri hariya za Butembo uri kuvuga ati rwose M23 ngo yageze aho bita Lubwe rwose ni agace ngo kari mu nkengero ya hangaha mu mujyi wa Butembo, ngo abaturage ndabotse ngo nabo akabagiye kureba ngo basanga koko ngo ari M23 yahageze. Rero ngo abaturage bakaba bari gutabaza bavuga ati nyaboneka mwongera imbaraga kugira ngo M23 ibitagira mu mujyi wa Butembo. Nyamara ibi bintu tumaze igihe tubabwira yuko M23 mu nkengero ya Butembo irimo, abantu ntibabyumve bakanga kubyemera. Ariko ngo amakuru dukesha drone zacu ziri hariya nuko M23 yamaze kudeborda, urumva irenga Rubero ku zone, ntiyanyura hano ku zone, inyura mu nkengero. Ariko ngo hano hafi ya Butembo irahari, ntibizadutungure ngo turyamye mu gitondo tukabyuka turi kumva ngo Butembo byarangiye yafashwe. Abaturage nabo rero akaba ari gutabaza bavuga ati nyaboneka FARDC kwinjira Butembo kwa M23 no gutsindwa kwa FARDC ndetse n'abambari bayo, no gufatwa kw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru yose. Bitewe n'iki nuko uyu mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru uyu mujyi urimo ukomeye rwose, no mujyi uremereye cyane. Rero ngo gufatwa kwa Butembo bishobora kugaragaza imbaraga nkeya za FARDC. Abaturage bari kuvuga ngo rero nyaboneka FARDC ndetse n'abambari bayo bakora ibishoboka byose nibura M23 ngo ikomeze ibe aha mu nkengero z'uyu mujyi, ariko
ntiyinjire muri uyu mujyi wa Butembo. Ariko ubwo M23 rero ubwo iri hariya nabyo hari ibyo iri gutegura, nyamara dushobora kuzatungurwa bitewe nuko M23 iri gutegura ibyayo. Nyuma yuko igihe twari duheruka kuvugana n'umuvugizi wa M23 twamubajije kuri iki kibazo y'ukuntu koko eske koko biri kuvuga yuko M23 ishobora kuba iri mu nkengero za Butembo, ese nibyo? Atubwira ko ibi ngibi ari bijyanye na strategy y'urugamba adashobora kugira icyo bitangazaho, nyamara nawe ntabwo yigeze bihakanana. Ni ikigaragaza yuko rero M23 birashoboka cyane kubiriyo nibura 90% nuko amahirwe menshi M23 ishobora kuba yaragize muri ibi bice. Urumva ko rero abaturage bahariya nabo bari kubyemeza bavuga yuko mu nkengero Butembo M23 yamaze kuhasesekara. Yes, iri barimo barabyemeza, sina makosa. Twashimira cyane abadukurikiye kuko urabona iminota yamaze kutujyana. Twashimira rero abadukurikiye, tukababwira rwose abatarakanda subscribe kuyikandaho, bagakanda like ndetse na share no kunzogera kugira ngo amakuru yacu rwose acyagera bazajya babona notification ibabwira ko twamaze kuba tugera mu kiganiro cyangwa se muri studio. Hanyuma rero andi makuru nakagaruka. Wakoze cyane Sinamako, wakoze cyane Fighter, naho muri update time. Ciao.